reka nguhe urutonde rw'ibintu bitanu mu buzima bwanjye nabonye biryoha cyane kurusha ibindi, cyangwa se mp'agaciro, cyangwa se ndinda cyane. Ushobora gusanga bitandukanye n'urutonde rwawe, ariko njye kugeza uyu munsi wa none, mu gihe gito maze ku isi, nta kintu ndabona kiryoha nko kugendana n'Imana numva mfite umutima uticiraho urubanza. Umukirisitu buryo uri kugendana n'Imana, iyo muri kumwe neza urabyumva muri wowe. Niyo hari ikintu ikubwiye ko ugomba gukosora, urabyumva, wamara kugikosora ukumva uwo mutima urawuhorana wo kugenda uticayeho urubanza. Si ukuvuga ko utagira amakosa, ariko kuko uwo mutima uhora uwurinze ari ikintu cya mbere urinda mu buzima bwawe, wumva kikuryohera, gifite agaciro kurusha ibindi. Iyo hari ikintu cyagutandukanyije n'Imana urabyumva ukongera ukagaruka. Ushobora kuhava ukongera ukagaruka umaze kwihana cyangwa umaze gusaba Imana imbabazi. Nicyo kintu numvise gifite agaciro cyane, kiryoha, gifite umwanya wa mbere mu buzima bwanjye. Igifite umwanya wa kabiri kiryoha cyane numvise ari ukubana n'uwo twashakanye twumvikana. Abantu bamwe barakubwira ngo ndashaka Imana izampa umuntu dukundana, ariko urukundo ntabwo ari kumva amashanyarazi mu mutima cyangwa se kubona ibinyugunyugu. Oya, ni ukubana n'umuntu mwumvikana mu buzima bwa buri munsi, mukora ibishoboka byose mukumvikana, kuri ejo hanyu hazaza, kukurera abana. Naho mutumvikanye ntibibateze impagarara, mukabyihora mukazongera mukabiganiraho. Uko kumvikana n'uwo mwashakanye, mukagendana mwumvikana, numvise ari cyo kintu cya kabiri kiryoha cyane mu buzima bwanjye mu gihe gito maze ku isi. Icya gatatu nabonye kiryoha, nahaye umwanya wa gatatu, ni ukubyara umwana wajya umureba ukabona murasa, ariko nanone asa n'umufasha wawe icyarimwe. Ni ukumubona kura, nubwo kurera bivuna, ariko uko kuntu wumva mu mutima umeze, uko kuntu wumva ukunze umwana wawe mu buryo udashobora kubisobanura n'amagambo ngo undi muntu abyumve, numvise ari cyo kintu kirimo uburyohe cyane nshobora guha umwanya wa gatatu. Icyo nahaye umwanya wa kane ni ukurya, ni ukubasha kubona ibyo kurya bigutunga by'umubiri, ukabasha no kubona aho kuryama heza. Mbifatanyiriza icyarimwe kuko biragendana. Icya kane ni igihe wubashye ibyo Imana yaguhaye cyangwa se ibyo Imana yagushyize ku mutima. Ni ukubaha Imana ariko kugira ngo ugirire abandi akamaro. Ni igihe Imana yaguhaye kujya kuvuga ubutumwa, ukavuga ijambo rigakora ku bandi, ukabona ribagiriye akamaro. Ni igihe wasengeye umuntu yararwaye indwara agakira. Ni igihe wahanuriye umuntu bikazaba, ukabona umunezero afite. Ni igihe wafashije umuntu wari uri mu bukene akabuvamo. Uko kuntu wumva umeze muri we wagiriye abandi akamaro. Bibiliya inavuga ngo gutanga birusha guhabwa. Uko kuntu wumva umeze numvise biryoha cyane, nabihaye umwanya wa kane. Ku mwanya wa gatanu ni ukugira abantu mwumvikana, bene so cyangwa se n'abandi bantu nubwo baba badakirijwe, ariko mufite ikintu muhuriyemo kigirira abandi akamaro. Iyo ari abakirisitu ni ugufatanya gukorera Imana. Iyo badakijijwe usanga ari indi mishinga mukorana, ariko ifite aho ihuriye no kugirira abantu akamaro. Iyo mibanire, uwo mubano wo kuba muhurije hamwe kugira ngo mugirire abandi akamaro, numvise gifata umwanya wa gatanu mu buzima bwanjye. Nawe suzuma urutonde rwawe rw'ibintu bitanu bikuryohera cyane kurusha ibindi, cyangwa se bifite akamaro cyane kurusha ibindi. Nk'uko nabivuze ntangira, ni nawo hava kumva ushaka kurinda icyo kintu cyane cyangwa ibyo bintu cyane kurusha ibindi bintu byose mu buzima bwawe.